hano huko mumaze kumenyera ko tubagezaho amakuru ashyushye kandi y'ingenzi ya buri munsi ndetse agejweho mukomeza gukora subscribe kuri channel yacu turabashimiye cyane hanyuma uyu munsi noneho tubazaniye agace kiswe Health Focus aho tuzatugaruka ku nkuru zijyanye n'ubuzima bwaba ubuzima bw'imyororokere ubuzima bwo kwiyitaho bwa buri munsi aho nyine turebera hamwe icyafasha ubuzima gukomeza kubungabunga ubuzima bwacu mu mibereho ya buri munsi uyu munsi rero ndaza mbwira abagore ndetse n'abakobwa bashobora kuba baratakaje nyine ubusugi bwabo bakeneye ko bongera gusubirana imyanya ndangagitsina yabo igasubirana ni ukuvuga ngo ndakuza nkubwira ibintu bitatu bishobora kugufasha gusubirana ubusugi bwawe Banje kubashimira wakoze subscribe ugakora no kunzogera tubana umunsi ku wundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye nawe utarakora subscribe nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ugakora no kunzogera ukazaza ubona buri nkuru dukoze mu buryo bwa notification cyangwa mu butumwa bugufi hejuru kuri telefone yawe ukazaza uyibona uri mu bambe Taza rero kukubwira ibintu bitatu cya mbere ni tungurusumu tungurusumu nkuko muyizi tungurusumu abantu hafi ya bose barayizi tungurusumu isanzwe ikoreshwa yifashishwa mu guteka ifatwa nk'ikirungo bashyira mu biryo nyine kigahumuza ibiryo gikoreshwa nk'igitunguru cyangwa se abandi bakayikoresha nk'umuti bakayihekenya ubu rero noneho ndakubwira uburyo wayikoresha nyine ikagusubiza ubusugi wambaza uti rero tungurusumu yagusubiza ubusugi gute ndetse urumva ari ibintu bisa naho bitangaje ariko reka nkubwire ko tungurusumu ari igikoresho cyiza cyagugarurira ubusugi tungurusumu rero urayifata ukayitonora ugafata nyine akajumba kayo ukagashishuraho twa dushishwa tuba twumye ukayitunganya nk'ugiye kuyiteka hanyuma wamara kuyitunganya neza ukayifata ukayicengeza mu gitsina cyawe hanyuma wamara kuyicengezamo ukamara igihe kingana n'amasaha hagati ya 5 n'6 iyo rero umaze kuyishyiramo uyikuramo nyine muri ayo masaha ushobora ndetse no kuyikoresha nijoro ukayishyira mu gitsina cyawe ukayikuramo mu gitondo ni ukuvuga ngo rero iyo uyicengezemo igumamo ntabwo ihita isohoka cyangwa ngo igende yinjire ushobora kugira ubwoba kwenda izayinjira ikageramo imbere oya ahubwo iguma aho wayishyize mu gice nyine kigaruka hanze hanyuma iyo rero umaze iyo imazemo y'amasaha nakubwiye 5 cyangwa 6 ndetse cyangwa se ukaba wayikoresheje mu ijoro ukabyuka ukayikuramo mu gitondo ugakaraba neza n'amazi meza y'akazuyazi ushobora gukoresha amazi ashyushye y'akazuyazi cyangwa se ugakoresha amazi akonje nabyo nta kibazo hanyuma nyine ukihanaguza igitambaro kimeze neza gifite isuku birumvikana kandi ukirinda kogamo ukoresha amasabune cyangwa izindi produits zishobora kwangiza nyine imyanya ndangagitsina yawe iyi tungurusumu rero nuyikoresha muri ubu buryo bizagufasha kuba wagarura ubusugi bwawe imyanya ndangagitsina yawe yongere kwegerana ube nyine wasubirana usubire nk'uko wahoze ukiri isugi bigerageze hanyuma uzagenda usubirana umunsi ku wundi ndetse ushobora kubikora buri munsi uko ugiye kuryama nyine ukayirazamo cyangwa se utaba ushoboye kuyirazamo ukayikoresha ku manywa ukayimazamo nyine y'amasaha 5 cyangwa 6 witurije ntacyo izakubangamiraho hanyuma wayikuramo nyine ukikorera isuku kumwe nabikubwiye ubwo rero ni uburyo bwa mbere ushobora kwifashisha rwose ukaba wakongera gusubirana kandi noneho iyi tungurusumu izagufasha no kuba yakuvura niba hari uburwayi ndetse ikakurinda n'umwanda ushobora kwinjira ikangiza imyanya ndangagitsina ibitwanda nyine usanga dushobora gutera n'uburwayi ibi tuzaba tubigarukaho nyuma icyo nakubwiraga ni uko nyine iyi tungurusumu yakugarurira ubusugi wahoranye ikindi rero cya kabiri nakubwira ubundi buryo bwa kabiri wakoresha ni uburyo bwo gukoresha amazi y'igikakarubamba igikakarubamba rero abantu benshi barakizi mu Rwanda ahantu benshi kirahari utakizi wareba ntukikurangira amazi y'igikakarubamba rero nayo uyakoresha ute amazi y'igikakarubamba urayafata ugiye mu bwiyuhagiriro ugiye gukora koga nyine umubiri wose ukayafata
ukayacengeza mu gitsina ukagerageza nyine uburyo uyashyiramo abari amazi asa nafashe y'ururenda hanyuma ukayashyira mu gitsina cyawe ukaba ubiretse kuyakuramo ukabanza ukoga ukoga kandi nyine ibindi bice by'umubiri warangiza koga noneho ukaba ukayakuramo ariko noneho ukozamo n'amazi asanzwe amazi akonje kubwire ko nyine niba woga nashyushye nta kibazo ushobora gukoresha amazi ariko amazi meza ukaba ariyo ukoreshamo hanyuma ugasohoramo nyine ya mazi y'igikakarubamba wari washyizemo ubwo niwoza neza bakunze kuvuga kwitawaza niwitawaza neza ukayamaramo biba birangiye umurimo yagombaga gukora wo kukugarura nyine bwa busugi kiba ayo mazi aba yarangije gukora umurimo wayo ubwo rero ni uburyo bwa kabiri nakubwiraga uburyo bw'igikakarubamba rero nabwo burizewe rwose bushobora kugufasha ndetse nabwo bukagusubiza ubusugi bwawe hanyuma icya gatatu rero ubundi buryo bwa gatatu nashaka kukubwira ni uburyo bwo gukoresha amazi ashyushye amazi aya ngaya adatwikana amazi yakazuyaza amazi rero ushobora kuyafata nayo amazi meza atagize ikindi kintu kirimo ashyushye ukayashyira mu ibasi ifite isuku nziza hanyuma ukayicaramo aya mazi rero uyicaramo yonyine nta kindi kirimo ukirinda gushyiramo ayo masabune cyangwa amavuta runaka ukayicaramo iminota icumi mu minota icumi ayo mazi aba amaze guhora bwa bushyuhe buyavamo nibwo bugenda bukegeranya imyanya yawe ndangagitsina igitsina cyawe kikagenda cyegerana neza ku buryo nyine nyuma y'igihe runaka usanga cyarongera kigasubirana ukagarura bwa busugi bwawe ibi rero ni ibintu bitatu nakubwiraga nyine byagufasha ari tungurusumu ari igikakarubamba ari n'amazi y'akazuyazi nyine wicayemo ibi byose bizagufasha kugarura ubusugi kandi nyuma yo kubikoresha nkubwire ko uhita woga nyine mu gitsina cyawe n'amazi meza yonyine hanyuma ukibuka kwihanaguza igitambaro gifite isuku kugira ngo utakoresha ibifite umwanda bikaba byagutera izindi ndwara nyuma rero ubu buryo ushobora kubukoresha buri munsi bwose ariko si ngombwa ko bwose ubukoresha gusa buri kimwe wagikoresha buri munsi ukuvuga ngo ukoresheje uburyo bwa tungurusumu wabukora buri munsi ukoresheje uburyo bw'igikakarubamba wabukora nabwo buri munsi ukoresheje kandi amazi y'akazuyazi nabyo wabikora buri munsi hanyuma mu gihe cy'ukwezi kumwe gusa usanga rwose warasubiranye burundu rwose ku buryo wongeye kuba isugi kuko imyanya ndangagitsina yawe iba yaregeranye bikore rero mu gihe kingana n'ukwezi byaba byiza kandi ukoresheje ubu buryo udakora imibonano mpuzabitsina cyangwa se udakoresha ibindi bintu bishobora n'ubundi gukomeza gutuma imyanya ndangagitsina yawe yaguka hanyuma nubikora mu gihe cy'ukwezi uzabona nyine ingaruka nziza zabyo kuko uzasubira uko washakaga kongera gusubirana kandi dukomeze gukora subscribe kugira ngo ayo makuru akomeze atugereho hamwe n'andi yose nk'uko mumaze kubimenyera ciao bye bye